Akira n'ibirayi gusa, akira n'ibirayi Mubanze gusa. Murebe kano Akira. Uru ni urukundo cyangwa ni ubwicanyi? Ibintu ntabwo biroze. Wari. Njye umuntu ndavuga harimo umunyu mwinshi, reka Okay. mpumeke. Doreba. Reka mpumeke, umva do. Ijosi arenda kurigubanya. Nta kibazo, oya, nta kibazo, reka dutangire. N'undi kintu kigaragara cyo uyu munsi rero ukuntu bimeze, Njyewe numve se. Oya, witonze, natekeye umugore wanjye ibyo kurya. Urumva, ibyo kurya bivanze inyama, ibirayi n'utuntu tw'utuntu tugiye dutandukanye. Turagenda tunyuzamo video nyine, muraza kureba ukuntu bimeze. Aha banza ukoremo wumve ukuntu bimeze. Oya, ima. Gusa undi kutishimye, kutanaseka, ni uko Nari nabikubwiye mfite kare. amatsiko. Ubirebye gutya wagira ngo nyine nimva nyirimo ibintu byinshi cyane utamenya. Ni utuntu nyine twinshi nyine. Oya, uri kubona ko harimo ima ubuntu keya. bw'uburungo bukeya. Amafoke abiri. Ubwo amafoke ndayakuramo n'ushaka keya. Oya, undishishe n'intoki. Kandi nakarabye n'ubundi, nakarabye. Ntabwo byari Oya, ibisirimu. ngewe ukuntu napanze, Ntabwo ugenda iburisha intoki. ukuntu njye napanze, okay, fata. Aya bavuga ngo Ngaho banza akira. uryeho wumve. Iki akanyama cyangwa fi? Cyangwa ko natinze kubihisha, niyo mpamvu ndagenda nyuzamo utuvidewo. Ibi birayi biratogosheje. Ahubwo nyibyibuka abantu batubonye ari Nyine ubwa mbere. Biratogosheje, banza nyine uransobanura uko bitetse. Oya, banza ubirye Umuntu wumve. w'umushefu. Abantu batubonye ari ubwa mbere bakore subscribe. Umva. Ese kuri kuvuga agakino ko yatetse? Erega byananduhije, ni ukuri. Umva, ngiye gusoza kubiteka byanduhije. Ubu nk'ubu ndaza kunyuzamo ubuntu bw'ubuvidewo urebe. Nagenda mfata kimwe, nkata ikindi, ngira ibiki, ngira ibiki. Wenda wari uzi ngo ni ibi niba umuntu ari buteke, ariko wari utaramenya ngo biraza kuba bisa gute. Abizi ko nanze kunyinjirira mu gikoni. Ubwo rero ngiye kuguha keya, sibyo? Sha, biraryoshye ariko harimo umunyu. Inyama Mwese zawe kutambajije ntabwo impamvu yatumye zihiye. nkuha keya uyu munsi. Hapi nawe nkubwira kuko utayimbajije. Kandi nyiri kumva. Aha none ubwo. Ngo inyama zihiye. Ntabwo zihiye? Oya, genda, njye nakarabye intoki. N'ikinye cyane birajya muri miko. Ndabipfuka. Ntabwo nshobora kujya muri kambi gutya. Nanitonze. Neza nk'abageni. Ubwo rero umva mbwiye. Nabyo bidahiye. Ntabwo zihiye. Aha. Nka guhekenya shikarete, ndakubwira. Umva rero, ntabwo ndi bukubwire impamvu mwisemo kuguha keya uyu munsi. Ntabwo ino nkugaburire. Ibi ni karoti. Rero nubyanga ndahita mbyirira. Oya, wowe ifoke zawe nushaka uzihorera. Nanjye kamanze nguhe. Oya. Duhawe. N'ibyanjye ntabwo ngiye ari ngombwa ko make zo nzishyire, reka mbe nziteretsa. Ntiyongeye kubona inyama itankotoza. Inyama y'iragira. Ntabwo ibyo bintu Okay, byingana gutya tubiri ntabwo. nayo. Kamwe genda Tubiri umwe ariko. nk'umukobwa Ntabwo uri umugeni ariko. mwiza njye na cumi nigeranya. Oya, bubasama sha, wabimira. Ngari ukuntu uri ubu urabona waza, oya, njye wapi. Turaduhana njye nguhe, njye keretse nguhesheje kuba muri iki. Ngereka, umva, akira. No kurya kandi njyewe uri gutuma ndya ariko si Ubu ndashaka kurya vuba vuba nyine. Si ko utari kumbwira neza. Kandi Nta duke. reka nkubwize ukuri, sibyo? Nubwo yari napanze gutekera n'ibiki, impamvu Ntabwo wabwiye nagutekeye impamvu ndaza wabitetse. kubikubwira kuri kamera, nibyo. Nyine kamaze mubwire Nakira. n'ukuntu nabyumvise. Mbanza urye ibi. Reka ndye kamwe. Impamvu nagutekeye Ibirayi bitanu mu kanwa kamwe. Impamvu nagutekeye ndaza kubikubwira Urimo urankoma. inyuma ya kamera. Oya. Gasa nubwo nabivuga nabo bumva. Ni nakoze iki? Si ubwo uretse ko kweri uretse kwirya ukarya vuba vuba. Nyuma kurya y'abakobwa, nyuma kurya nk'abakobwa wabimpaye nta mwana uhari. Mbwira. Kamanze nyine nanone uhuke, banza umbwire. Oya, banza Banza urye. nyine umbwire. Nyine banza urye, ndakubwira. Flash. Ndakubwira nabo bumvireho. Flash. Ibiri kugaragara se hari icyo? Biracyagaragara. Ngaho mbwira nyine, banza umbwire impamvu wabinkoreye, mbirye. Oya, banza urye unabyumva, mva uko bimeze. Birimo umunyu mwinshi. Ukuntu uri kubyisiga, kankureho ibi biri kwisiga. Ndetse nanjye ngo ukureho tuno twakugiye. Oya, ba witonze ariko, ngaho akina. Kangutamike akanyama, chéri. Oya, akina. Kangutamike nanjye. Ubwo uje kunsiga rega, njyewe ninjye uri gukontorora hano, we ushatse wanashyira Njye se amaboko inyuma. ukuntu ngize. Ninjye uri gukontorora, ninjye uri Nyine ufite. Reba ukuntu ngiye ngize. Ubu uyu munsi video si iyanjye. Nanjye kangutamike. Oya. Oya, ubu video ni iyanjye. Okay, Ikambwira- reka nyine kangu ese kuki uba ushaka guhana keya zirimo n'umujinya? Ubu video nakubwiye ngo ni iyanjye, ariko akira, ndakira. Arone yaje kuvuga Ubu utugambo twiza, ariko ntabwo azi. Ntuya, si ukuzitanga, ahubwo njye nanga ko bazima, si ukutamenya kuzitanga, ngakira. Reka nyine nanjye mbanze nguhe. Ngakira noneho mu tuntu duke nk'abakobwa. Ngo muranyiciye Reba ijambo. Rizuminga bino bintu, urebe umuzingo wose agiye kumpa. Ngabakina. Batuzuminga n'ukuntu nakunye. Urabona ko ndi kwigwa ku Wagira ngo harimo no kundogasha, harimo umunyu mwinshi no Umunyu urimo? Mwinshi cyane. Wowe nabyumva. Nyine reka manze nduwe. Akiri ubu wandiriye ibiryo. Umunyu nenda kumena amajigo. Harimo n'inyama, none sinzi ko ubimera. Ubu ariko reka nkubwire, nubwo sinzi niba bivugira imbere ya kamera, ni ikintu cyatumye mwaka uyu munsi yo kugutekera gusa. Umva, nananiwe, reba ikizuba kiriho, icyunzwe iki nuko wenda iki. Ariko mbona nawe ukaryaho ukumva. Kandi kurya. Byaho nyine byinshi nka biri mu mayo, wumva ni umunyu se, ni igisoryo nyine niko babyita. Mbabarira mbanze mpumeke, harimo nyine watetse pe, nishimye, ndagukunda, ariko ibyo birimo umunyu pe. Ariko akira rero, banza urye. Umva, reka nkubwire, ese kuba wanekeye nicyo kigomba gutuma umunyu Oya, ubu ntabwo ukabije, ariko akira n'ibirayi gusa, akira n'ibirayi Manze gusa. Murebe kano uru ni urukundo. Akira. Ubu ni urukundo cyangwa ni ubwicanyi? Ibintu ntabwo biroze. Wariye. Njye umuntu ndamubwira harimo umunyu mwinshi, reka Ok, mpumeke. doreba. Reka mpumeke, umva do. Ijosi arenda kurigubanya. Washyizemo n'imiyaga, none ibyo bintu by'ibirungo byinshi nibyo byuzuye mu reka basi mpumeke muze neza. Kutari kumira, uri kwigira nka ka kana uri gutuma mvugana ibyo kurya mu Birimo kanwa. umunyu mwinshi, ese wamba bari kuba wabindekeye nicyo gituma ugiye kubinyicira? Ok, ngakira. Okay. Akira bwa nyuma. Kandi kano basi k'imbere ni ukuri, mbabara. Nese umbabwire impamvu nagutekeye, bimaze gutwara nk'iminota ingahe ngo numve? Ubuvuzi impamvu basi. Impamvu rero, ok, ndayivuga mu kanya, ariko ubanje kurya. Akira. Bya nyuma. Ndahita mbabwira impamvu. Nyine bya nyuma, umunyu nenda kunywa. Akira. Kajya k'imbere. Ok, bwa Basi nyuma. mpakarayi. Ibi byo nta kibazo, rero nushaka inongere kuvuga, akira. Mbabarira pe, ni ukuri nishimye, ariko mo akantu ni ukuri harimo umunyu mwinshi, nta nubwo nabimira. Ok, ngaho dore. Ni ukubibona bisa neza, ariko hari Ngaho mukunda. Makamwe makamwe mwakoze, chéri. Aha impamvu rero. Nashimye. Ushaka ko rurimo nyine, ariko si ukabije. Niba bariye ukumva. Impamvu rero nabigutekeye. Reka ngo hanagure. Impamvu nabigutekeye ni ukugira nuko nawe mvuze ngo wenda umugore wanjye mutekere muri uyu munsi gutya, turi muri weekend, mutekere. Naheruka kugutekera kera ugitwite. Sha, Bwa nyuma basi ugitwite, nawe ati: "Uyu munsi reka nongere ngutekere." Ndi kumva. Ubu birye man, bwa nyuma bahite banakuraho kamera basi. Okay, ngamba se kandi akanyama konyine. Oya. Ibyo birimo ibirungo. Kuraho kamera. Ibyo birimo ibirungo Kuko na byinshi. Denise ubu ngubu uri gufata kamera byamugoye, reba ukuntu yavunitse. Ni ukuri ko Imana, ibi ni ubwicanyi. Akira. Uzi umunyu Nawe si urimo? wajya ufata kamera ukavuga ko byakugoye. Bose wampaye akanyama konyine. Ni uko harimo umunyu mwinshi bisigaye. Okay. Kamwe kamwe. Rata Denis. Urakoze. Wakoze kudufatira kamera. Ibindi nawe byirire chéri, birimo umunyu mwinshi. Ntinyika.